Hari ibibazo bihoraho umugore ahora yibaza buri gihe ku byerekeye amaraso amusohokamo ku buryo areka gusenga kuberayo cyangwa ashobora koga agasari muri ayo maraso harimo imihango akaba ari amaraso ya kamere asohoka muri nyababyeyi mu gihe runaka imana yayaremye kubera impamvu ikomeye ariyo kugaburira umwana uri mu nda igihe cyose umugore abonye amaraso amusohotsemo abari imihango hatitawe ku myaka atangiriyeho n'igihe azarangirira amaraso y'imihango nta gipimo cy'iminsi mike yagira nta n'igipimo cy'iminsi myinshi ayo maraso agira ahubwo biterwa n'uko umugore abibona buri gihe icyo gihe ayo maraso abari imihango kandi ubusanzwe ni uko umugore ajya mu mihango iminsi itandatu cyangwa irindwi ikiranga ko imihango irangiye ni ugusohoka ibintu by'umweru biza imihango irangiye umugore utagira ibyo bintu by'umweru ikimubwira ko imihango yarangiye ni ugukamuka kw'amaraso burundu umugore uri mu mihango ategetswe kureka iswala n'igisibo hanyuma akazishyura igisibo gusa ntiyishyure iswala istihaba ni amaraso asohoka mu bwambure bw'umugore mu minsi itari y'imihango bitewe n'uburwayi bufatanya ababyeyi igitandukanya amaraso y'imihango na istihaba ni uko imihango iba yirabura kandi iremereye afite impumuro mbi kandi ataganda naho istihaba yo ni amaraso atukura atagira impumuro kandi yorohereye kandi iyo asohotse araganda ubusanzwe ni uko amaraso yose asohotse mu bwambure bw'umugore aba ari imihango kugeza ubwo habonetse ikimenyetso kigaragaza ko ayo maraso ari istihaba kuko ayo ariyo maraso ya kamere naho istihaba akaba ari uburwayi kandi ubusanzwe umugore agomba kuba ari muzima umugore uri muri istihaba agomba gusari gusiba kandi agatawaza kuri buri sengesho igihe cyaryo kigeze umugore kandi uri muri istihaba ashobora gufatanya iswala ya adhuhuri na asiri mu gihe kimwe muri izo swala ndetse ashobora gufatanya iswala ya mangaribi na al-isha kugira ngo yoroherezwe ariko akareka iswala na sawumu mu gihe ari mu bihe bye bisanzwe by'imihango umugore uri muri istihaba ndetse n'imihango ni uburyo butatu uburyo bwa mbere ni ukuba hari ibyo yaramenyereye mbere yo kujya muri istihaba icyo gihe arareka iminsi yaramenyereye ikarangira yarangiza akoga agasari icya kabiri kuba nta kimenyetso yari afite mbere ya istihaba ariko akaba azi gutandukanya amaraso y'imihango n'ayandi akurikije uko ayo maraso ameze icyo gihe areka gusari igihe abonamo amaraso azi neza ko ari imihango hanyuma akoga agasari icya gatatu kuba nta kamenyero afite mbere ya istihaba ndetse akaba atazi gutandukanya ayo maraso yombi icyo gihe areka gusari iminsi isanzwe y'imihango itandatu cyangwa irindwi buri kwezi naho ibisanza ni amaraso asohoka mu bwambure igihe umugore amaze kubyara ayo maraso nta minsi mike yagira nta n'iminsi myinshi agira ariko akenshi ntakunda kurenza iminsi mirongo ine umusarama yaravuze ati abagore bari mu bisanza ku gihe cy'intumwa y'imana bajyaga bamara iminsi mirongo ine ni byiza rero ko umugore wese yihatira kwiga aya mategeko agakora uko ashoboye mu iswala ze n'amasengesho ye mu gushakisha ukwishimirwa n'imana no kuzabona ibihembo mu ijuru